Turabasuhuje bene data, mugire igitondo cyiza. Uyu ni wa mwanya mwiza dusanzwe dufata buri gitondo tukigamo ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato by'abakuze. Uyu mwanya rero muri kumwe na Nzabamwita Pierre afatanije Mutagoma Amoni. Mutagoma Amoni rero niwe ugiye kudufasha muri iki cyigisho. Reka tubanze twicishe bugufi dusenge. Urakoze data mwiza, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo bituramukanye muri iki gitondo, uherwe icyubahiro urakarama. Tugiye kwiga ijambo ryawe, uduhe umwuka wera kugira ngo adusobanurire, tubashe gusobanukirwa n'urukundo rwimbitse rw'umukiza wacu rwatumye atwitangira kugira ngo dukire mu izina rya Yesu. Amen. Nk'uko bisanzwe dushoje icyigisho cyatubwiraga amateka y'ubuhanuzi. Muri iki cyigisho cyashize twigaga ibigendanye n'ingoma zabayeho nuko zagiye zikurikirana mu mateka ya gihanuzi. Ibyo twabikurikiranye neza kandi tubyiga neza, dusanga neza ko turi kuri gahunda. Buriya ubuhanuzi icyo buba bugendereye ni ukutwereka amateka y'ibyabayeho tukareba koko bihura n'iby'ubuhanuzi bwatubwiraga. Ibitaraza nyine murabizi tuba tubitegereje. Ubu rero muri iki gihembwe tugiye kwiga icyigisho cyiza cyane kitubwira ngo kugendana na Yesu. Ni icyigisho cyiza kizadufasha kuko iyo twiga ubuhanuzi ariko tuba dukwiriye kubwiga dufite n'umwuka w'ubuhanuzi, ari wo Kristo, ari wo mwuka wera udufasha kugira ngo tubashe kugera ku bikwiriye. Kugendana na Yesu rero muri iki cyigisho tugiye kwiga tuzibanda cyane cyane mu gitabo cyo kugana Yesu. Nicyo kizadufasha. Reka rero muri aka kanya twakire mwene data Amoni kugira ngo adufashe. Ni karibu Amoni. Murakoze cyane, nk'uko nari nivuze mu mazina, turabashuhuje. Nitwa Mutagoma Amoni, tukaba tugiye kubana muri iki cyigisho cya mbere kitubwira ngo urukundo Imana ifitiye abantu. Nk'uko n'ubundi umuyobozi amaze kubitubwira, ni ukugendana na Yesu binyuze mu kugana Yesu. Ahangaha rero nk'uko amaze kubivuga, tugiye gufataniriza hamwe kwiga kugana Yesu. Hano iki cyigisho cya mbere kitubwira ngo urukundo Imana ifitiye abantu kirabimburirwa n'isomo ryo kuzirikanwa riboneka muri Yohana, mu rwambere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa mbere. Haratubwira ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, kandi niko turi. Nicyo gituma ab'isi batatumenye kuko batayimenye. Hano hari umwuka w'ubuhanuzi uboneka mu kugana Yesu ku cyigisho cya mbere ku ipaje ya 9 kugeza ku ipaje ya 15. Haratubwira ngo Imana ni urukundo. Nk'uko imirasire y'umucyo ituruka ku zuba, niko urukundo n'umucyo n'umunezero bitemba bituruka ku Mana bigana ku byo yaremye byose. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ahangaha aya magambo yakuwe mu gitabo cyitwa Ibitekerezo byo ku musozi w'umugisha, paje 77. Nshuti bavandimwe, ahangaha harimo ibyiringiro. Aya magambo arimo uburyo urukundo rw'Imana, Imana yabicishije muri Yesu kugira ngo abashe kugera ku muntu cyangwa se ku kiremwa muntu. Noneho tugiye gukomereza hamwe tubona neza uburyo Imana ari urukundo. Ingingo y'uyu munsi ku wa mbere, reka turebe ikibazo bari kutubaza, noneho mwene data aradufasha mu bigendanye n'amasomo bari bugende baturangira asubiza iki kibazo. Ikibazo kiboneka mu ngingo yo kuwa mbere tubwira ngo Imana ni urukundo. Ikibazo kiratubaza ngo
Ni ikihe gihamya kigaragaza urukundo Imana ikunda abantu? Turareba mu Kuva isomo rya mbere 34 umurongo wa 6 n'uwa 7, ndetse no muri Yona 4 umurongo wa 2 ahaheruka, ndetse no muri Yeremiya 31 umurongo wa 3. Karibu dusomere. Mu Kuva ibice 34 umurongo wa 6 baragira bati: Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe igihumbi. Ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha, ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa. Ihora abana gukiranirwa kwa base, ikageza ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Murakoze cyane rwose. Komeza usome no muri Yona igice cya 4 umurongo wa 2. Reka turebe muri Yona igice cya 4 umurongo waho wa 2, haragira hati: Asenga Uwiteka ati, Uwiteka, si icyo navugaga nyiri iwacu? Nicyo cyatumye nshoka mpungira i Tarushishi, kuko namenye ko uri Imana igira ubuntu n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, kandi yibuza kugira nabi. Tugende turebe muri Yeremiya 3 umurongo wa 3. Reka turebe muri Yeremiya 3 naho umurongo wa 3. Yeremiya haragira hati: Uwiteka yambonekeye kera ati, nukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza neza nkakwiyegereza. Umurongo wa 3 rwose. Urakoze cyane. Ahangaha tubonye neza igihamya kigaragaza urukundo Imana ikunda abantu, ko itanezezwa no kubagirira nabi, ahubwo inezezwa no kubagirira neza. Hano tugiye kubona amagambo ari mu mwuka w'ubuhanuzi avuga ngo, ni amagambo yakuwe mu kugana Yesu ku ipaje ya 10. Haragira hati: ijambo ry'Imana rihishura imico ya nyirayo. Imana ubwayo niyo yagaragaje urukundo n'impuhwe bitagira akagero ifitiye abanyabyaha. Igihe Mose yasabaga ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana, Uwiteka yaramushubije ati, ubwanjye nzanyiza kugira neza kwanjye kose imbere yawe. Nk'uko biboneka mu Kuva 3 umurongo wa 18 ndetse n'uwa 19. Harakomeza hagira hati, uko kugira neza kw'Imana nibwo bwiza bwayo. Uwiteka anyura imbere ya Mose arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe igihumbi. Ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha, nk'uko biboneka mu Kuva 3 n'umurongo wa 6 n'uwa 7. Imana yacu igira ubuntu n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, kuko yishimira kubabarira. Izina ry'Imana yagwa icyubahiro rwose. Urumva neza ko hano aya magambo rwose arimo aratwereka ko Imana yacu igira neza, ifite urukundo rwinshi, itagira umutima mubi rwose, itugirira ubuntu bwinshi. Noneho rero hano ku kibazo cya B haratubaza ngo, ni uwuhe mugambi Imana yari ifite mu kohereza umwana wayo? Hano muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 27 ndetse no muri Yohana 14 umurongo wa 8 n'uwa 9 wahadusomera noneho kugira ngo tubashe gusubiza iki kibazo. Muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 27 haragira hati: byose nabihawe na Data, ntawe uzi umwana w'Imana keretse se, kandi ntawe uzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha. Noneho muri Yohana
igice cya 14 umurongo w'8 n'uwa 9 naho haragira hati 14 umurongo w'8 Filipo aramubwira ati databuja twereke data wa twese biraba bihagije. Umurongo w'8 n'uwa 9 ndawusoma. Yesu aramubaza ati nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data. Niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Urakoze cyane. Urumva hano umugambi Imana yari ifite kohereza umwana wayo mu kugira ngo umwana wayo aduhishurire se. Imico y'Imana yagaragariye muri Kristo. Ariko Satani hari ikinyoma yashyize mu bantu ndetse no mu bamarayika bituma batekereza ko Imana ari umucamanza ubera, ndetse yashyizeho ikinyoma kigaragaza yuko ngo amategeko y'Imana ngo ararushya. Ariko hano tugiye kubibona neza uburyo hano mu mwuka w'ubuhanuzi n'ubundi mu kugana Yesu paje ya 10 uburyo haravuga ngo Satani atuma abantu batekereza ko Imana ikiyiranga gikomeye ari uguca imanza zirimo ubutabera, ikaba ari umucamanza w'umunyabukana n'umwishyuza w'intavumera uhutiraho. Agereranya umuremyi n'umunyeshyari ugenzura abantu kubashakaho ibicumuro n'ibyo bafuditse kugira ngo abone uko yabagirira nabi. Ariko ibyo ni ibinyoma. Kugira ngo Yesu akureho icyo gicucu cy'umwijima binyuze mu guhishurira isi urukundo rw'Imana rutagira akagero, nirwo rwatumye Yesu aza kuba mu bantu. Ubwo biri kumvikana ko rwose Yesu yaje gukuraho urwikekwe ibiremwa byari bifite Satani yabibibyemo. Ni nayo mpamvu Yesu yaje kugaragaza urukundo rw'Imana yakunze umuntu ndetse n'ububi bwa Satani ku mugaragaro. Yevo. Murakoze cyane. Biragaragara yuko Satani yatanze ibirego bitari byo. Ko Imana ihora igenzura abantu ibashakaho ibicumuro kugira ngo ibone uko ibahana, ko ihora ibarebuza kugira ngo nibakora ibyaha ibahane, mbese ko Imana nta rukundo ifite, ko ibaha amategeko y'amananiza. Mbese Satani yatanze ibirego byinshi, ariko Yesu aza kugira ngo yerekane yuko ibirego Satani yatanze byose ari impfabusa, ntacyo bimaze. None se ubundi ufite umwana wajya wirirwa umureba yuko yakoze ibyaha? Ahubwo wajya wirirwa ureba yuko yakoze ibyiza. Erega buriya icyaha kugira ngo cyinjire mu muntu ntabwo byanejeje Imana. Niyo mpamvu Imana y'urukundo igumanira abantu imbabazi, itinda kurakara nk'uko twabibonye, ndetse nayo nakaba yaratanze ubuhamya ati nari mbizi yuko Imana igira imbabazi nyinshi. Icyo kintu twari dukwiye kugitekerezaho. Kuba tutazi yuko Imana igira imbabazi nyinshi nicyo gituma duhora tureba Imana nk'inyabukana, nk'umwishyuza w'intavumera, ushakira abantu ibirego. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Imana ni Imana y'urukundo, ni Imana igira neza. Dukwiriye kubyumva neza mu ntekerezo zacu yuko Imana ari Imana y'umurava, ari Imana y'urukundo. Ibyo bintu bikajya mu ntekerezo zacu bikagumamo kuko Kristo yarabiduhishuriye. Urakoze cyane rero, Imana iguha umugisha, kandi reka dushimire abadukurikiye mwese kujya rwose muba hafi tukabana muri ibi byigisho. Dutangiye kwiga Imana y'urukundo. Muzareke rwose dusoze tumenye yuko Imana tuzasoze tumenye yuko Imana ari Imana y'urukundo, atari Imana y'uburakari y'inyabukana. Imana ibagirire neza. Turifuza rero yuko abantu muhageze bwa mbere kuri iyi channel y'Abadiventiste munsi wa 7 bavugurura, mwakora subscribe kugira ngo icyigisho uko kigiyeho kijye kikugeraho uri uwa mbere. Hanyuma mubyohererezanye, mukore share. Imana ibaha umugisha kandi bakomereze mu buntu bwayo. Murakoze, murakarama. Amen.